birumvikana wenda niba ntabwo kuko nabyakiriye neza cyangwa se sinzi gusa birumvikana ishamo ryagomba kuba ryabaye mu kwezi kwa kane uyu munsi tukaba tugeze mu kwezi kwa karindwi bakaba bishyize umwaka utaha ngira ngo nta n'icyizere cyari gihari ko iryo shamwa rizaba kugira ngo rero nanjye natangira nishimira ko we n'iryo shamwa ryagarutse ariko nanone navuga ko nanone igihe kiracyahari isaha n'isaha nabo sinzi icyo cyemezo bafashe wenda ko ari icyemezo ntakuka kuko twese ntabwo tuzi igihe turimo ibihe turimo igihe bizarangira ariko ni byiza byibuze ko bihaye igihe kugira ngo wenda n'abitegura bashaka ukuntu bazitegura ariko hano ntabwo umuntu yabihamya neza ijana ku ijana ko wenda icyorezo kizaba cyarangiye gusa amakuru twayakiriye neza kandi turizera ko wenda icyo gihe kiri gisigaye imbere yacu kizajya kugera icyorezo cyamaze kugaragara intege zacu cyangwa se cyamaze no gushira burundu. N'amezi yandi yiyongereyeho kuva mu kwa karindwi kugeza mu kwezi kwa mbere twavuga ko ari igihe kiri extra cyo kwitegura kuri wowe. Ntabwo wacyita igihe kiri extra kuko n'uyu munsi nta activities zihari nta activities twemerewe gukora yaba twebwe yaba mu bindi bihugu kuko abenshi bose barangije amashampiyona. Ubwo rero twe dutegereje mu kwezi kwa cyenda igihe ibikorwa bya siporo bizaba byongeye gusubukurwa urumva nicyo gihe tuzavuga ko noneho dutangiye tukamenya na gahunda aho tuzahera ariko igihe cyo kiracyahari siko noneho uyu munsi dushobora kuba twanatangira iyo tutari gutangira uyu munsi byari kuba ari byiza kurushaho ariko twese turacyategereje igihe inzego zibishinzwe zatanze kandi turizera ko wenda icyo gihe bizaba byamaze kwerekana ishusho y'aho bigana kugira ngo iyo myiteguro nibe yatangira. Coach, byanze bikunze wari waramaze gutekereza mu mutwe wawe harimo imibare y'abakinnyi bamwe na bamwe ushobora kuzakoresha b'ingenzi ubu noneho twavuga ko ni imibare ihindutse completement. Cyane imibare irahindutse cyane kuko urebye igihe gishize nta activity n'imwe ihari nta mukino umwe ukina ngira ngo ibyo birakwereka ko akazi gahari ni uguzatangira kuri zero kuko ubu bose urumva ko gukora imyitozo yawe wenyine utajya gukora n'imyitozo n'abandi ntabwo ari kimwe n'uko wakora imyitozo n'abandi cyangwa se ukina mu match. Ntabwo rero ko ibyo byarahindutse plans twari dufite lisa twari dufite mu mutwe wacu dore ko n'igihe cyasaga nk'aho cyarangiye tugeze iminsi nyuma yo kugira ngo dushobore kuba twazajya twajya muri Cameroon tugira ngo uyu munsi navuga ko byose byasubiye bubisi no kuzatangira bundi bushya mu by'ukuri. Harimo na possibility yuko hari bamwe mu bakinnyi bakomeye watekerezaga bashobora gusohoka muri shampiyona yacu y'u Rwanda bakajya gukina ahandi ibyo nabyo ntago bikwafeta? Nabyo birashoboka ariko uyu munsi nakubwira ngo wenda kanaka na kanaka bazasohoka ariko nyine hari amakuru tugenda twumva ko runaka na runaka bifuzwa hari abo tubona basa nk'aho biri hafi ibyo rero byose ni ukubitegereza tukareba mu kwa cyenda aho bizaba bigeze ubwo bazaba bagiye ni ukubifuriza ishya n'ihirwe hanyuma tugashakisha n'ukuntu twakongera kubaka indi ekipe iri kompetitifu. Coach, nibura uzi itsinda uherereyemo hari avantage biguhereza yo kwiga adversaire? Muri aka kanya biragoye wenda amakuru twari dufite ubushize ubu niyo tukigenderaho kandi mu by'ukuri urebye ni ibibazo byibasiye isi yose na Afurika yose n'ibyo bihugu twari kuzahura nabyo byose birimo bose amashampiyona barayahagaritse uyu munsi ntabwo barasubukurwa ibikorwa bya siporo urumva rero ko amakuru dufite n'ubundi ni yayandi keretse wenda nidusubukura mu kwezi kwa cyenda mu kwezi kwa cumi kwa cumi na kumwe hari andi makuru wenda umuntu azongera gutekerezaho kuko icyo gihe abakinnyi bari baravunitse batari kuzitabira ubungubu wenda baragarutse wenda se hari n'abandi bavunitse cyangwa se n'abandi bazasohoka mu bihugu byabo nk'uko natwe bazasohoka ngira ngo rero ni byinshi umuntu yakwitega ariko ni ugutegereza ko icyo gihe noneho kizagera tukongera gusubira muri gahunda zose dushaka amakuru hirya no hino. Ubutumwa wahereza abanyarwanda muri iki gihe cya Covid ni ubuhe? Ubutumwa ngira ngo ni ubutumwa n'ubundi duhabwa n'inzego zishinzwe ubuzima ndetse n'iza polisi kugira ngo dukomeze kureba ko icyorezo twagitsinda ndetse ibikorwa byose bikaba byasubira mu buryo bw'ubuzima busanzwe ngira ngo ni ukubashishikariza gukomeza kwirinda bubahiriza amabwiriza bahabwa n'inzego zibishinzwe kandi twese mu by'ukuri duharanira ko ataba twebwe tugira wenda twaturukaho icyo kibazo cyangwa se akaba ari njyewe wakwanduza abandi ngira ngo rero ni ukwirinda tunanira na bagenzi bacu ndetse n'igihugu cyacu muri rusange. Murakoze cyane nawe.